Yesu Kristo ashimwe. Uyu ni umunsi w'122 tugezeho dusoma Bibiliya. Uyu munsi turakomeza dusoma ibice 12 ndetse n'ibice 13 byo mu gitabo cya Nehemiya, ari nacyo gice cya nyuma, igice cya 13. Reka rero dusome mu izina rya Yesu. Igice cya 12. Aba ni bo batambyi n'Abalewi bazamukanye na Zerubabeli mwene Sheyalutiyeli na Yeshuwa, Seraya na Yeremiya na Ezira na Amariya na Maluki na Hatushi na Shebakaniya na Rehumu na Meremoti na Ido na Ginetoni na Abiya na Miyamini na Madiya na Biruga na Shemaya na Yoyaribu na Yedaya na Saru na Amoki na Hirukiya na Yedaya. Abo ni bo batware b'abatambyi na bene wabo bo mu gihe cya Yeshuwa. Kandi Abalewi ni Yoshuwa na Binuwi na Kadimiyeli na Sherebiya na Yuda na Mataniya. Uwo na bene se nibo batereraga abantu ishimwe, na Bakibukiya na Uno bene wabo barakuranwaga mu bihe. Yeshuwa yabyaye Yoyakimu, Yoyakimu abyara Eliyashibu, Eliyashibu abyara Yoyada, Yoyada abyara Yonatani, Yonatani abyara Yaduwa. Abatambyi bo mu gihe cya Yoyakimu bari abatware b'amazu ya ba sekuruza n'aba: uw'inzu ya Seraya ni Meraya, uw'inzu ya Yeremiya ni Hananiya, uw'inzu ya Ezira ni Meshulamu, uw'inzu ya Amariya ni Yehohanani, uw'inzu ya Maluki ni Yonatani, uw'inzu ya Shebaniya ni Yosefu, uw'inzu ya Hiramu ni Adina, uw'inzu ya Merayoti ni Helikayi, uw'inzu ya Ido ni Zekariya, uw'inzu ya Ginetoni ni Meshulamu, uw'inzu ya Abiya ni Zikiri, uw'inzu ya Yamini ni Amowadiya ni Pilitayi, uw'inzu ya Biruga ni Shamuwa, uw'inzu ya Shemaya ni Yehonatani, uw'inzu ya Yoyaribu ni Matenayi, uw'inzu ya Yedaya ni Uzi, uw'inzu ya Sarayi ni Karayi, uw'inzu ya Amoki ni Oberi, uw'inzu ya Hirukiya ni Hashabiya, uw'inzu ya Yedaya ni Netaneli. Mu bihe bya Eliyashibu na Yoyada na Yohanani na Yaduwa, Abalewi n'abatambyi bari baranditswe ku ngoma ya Dariyo umuperesi. Bene Lewi, abatware b'amazu ya ba sekuruza, bari baranditswe mu gitabo cy'ibyo ku ngoma kugeza igihe cya Honanani mwene Eliyashibu. Kandi abatware b'Abalewi, Bashabiya na Sherebiya na Yoshuwa mwene Karimiyeli na bene wabo bateganye, bari barategetswe guhimbaza Imana no kuyishima bakurikije igitabo cya Dawidi umuntu w'Imana, bajya ibihe. Mataniya na Bakibukiya na Obadiya na Meshulamu na Tarimoni na Akubu bari abakumirizi barinda amazu y'ububiko yo ku marembo. Aba ni bo bariho mu gihe cya Yoyakimu mwene Yeshuwa mwene Yosadaki, no mu gihe cya Nehemiya igisonga cy'umwami, na Ezira umutambyi akaba n'umwanditsi. Inkike zuzura bakazeza. Ubwo bezaga inkike y'i Yerusalemu, bashatse Abalewi aho babaga hose ngo babazane i Yerusalemu, barema ibirori byo kuyeza banezerewe, bashimisha indirimbo, bafite n'ibyuma bivuga na neberu n'inanga. Kandi abahungu b'abaririmbyi baraterana bava mu bibaya bikikije i Yerusalemu no mu birorero by'Abanyanetofa n'i Beti-Gilugali no mu masambu y'i Geba na Azimaveti, kuko abaririmbyi bari biyubakiye ibirorero impande zose z'i Yerusalemu. Nuko abatambyi n'Abalewi bariyeza, maze beza abantu n'amarembo n'inkike. Nuko nuriza abatware b'Abayuda ngo bajye hejuru y'inkike, mbaremamo imitwe 2 minini yo kugenda muri gahunda bashima.
umutwe umwe werekera iburyo ku nkike bagana ku irembo rinyuzwamo imyanda. Bakurikirana na Hoshaya n'igice cy'abatware b'Abayuda na Azariya na Ezira na Meshulamu na Yuda na Benyamini na Shemaya na Yeremiya n'abahungu b'abatambyi bamwe bafite amakondera. Zekariya mwene Yonatani mwene Shemaya mwene Mataniya mwene Mikaya mwene Zakuri mwene Asafu na bene se Shemaya na Azareli na Mirarayi na Girarayi na Mayi na Netaneli na Yuda na Hanani bafite ibicurangwa bya Dawidi umuntu w'Imana. Kandi Ezira umwanditsi yari abarangaje imbere. Bageze ku irembo ry'isoko baboneza imbere yabo, bazamukira ku nzuririro zijya ku mudugudu wa Dawidi aho inkike izamuka haruguru y'inzu ya Dawidi, bagera ku irembo ry'amazi iburasirazuba. Undi mutwe w'abagenda bashima bajya kubasanganira, nanjye nari mbakurikiye ndi kumwe n'igice cy'abantu tugenda ku nkike haruguru y'umunara w'itanura tugera ku nkike ngari, maze tunyura hejuru y'irembo rya Efurayimu no ku irembo rya kera, tunyura ku irembo ry'amafi no ku munara wa Hananeli no ku wa Hameya, tugera ku irembo ry'intama. Baherako bahagarara ku irembo ry'abakumirizi. Maze imitwe yombi ihagarara mu nzu y'Imana irahayishimira. Nanjye nari kumwe n'igice cy'abatware n'abatambyi, Eliyakimu na Maseya na Miniyamini na Mikaya na Eliyowenayi na Zekariya na Hananiya bafite amakondera, na Maseya na Shemaya na Eliyazari na Uzi na Yehohanani na Malikiya na Elamu na Ezeri. Abaririmbyi baririmba ijwi rirenga, Yezerahiya ari we mutware wabo. Uwo munsi batamba ibitambo bikomeye, baranezerwa kuko Imana yari bateye umunezero mwinshi, kandi abagabo n'abagore n'abana bato baranezerwa, bituma umunezero wo muri Yerusalemu wumvikana kure. Nuko uwo munsi batoranya abantu bo gutegeka ibyumba by'ububiko byo kubikamo amaturo azunguzwa n'umuganura n'ibice bya 1/10, kugira ngo bayateranirizemo amagerero y'abatambyi n'Abalewi yategetswe mu mategeko uko amasambu y'imidugudu yari ari. Kuko Abayuda banejejwe n'uko abatambyi n'Abalewi bari ku mirimo yabo, bagafata ibihe ku Mana yabo n'ibihe byo kwiyeza. Kandi abaririmbyi n'abakumirizi niko bagenzaga bakurikije itegeko rya Dawidi n'iry'umuhungu we Salomo. Kuko kera mu gihe cya Dawidi na Asafu habagaho umutware w'abaririmbyi, hakaba n'indirimbo zo guhimbaza Imana no kuyishima. Kandi mu gihe cya Zerubabeli no mu cya Nehemiya, Abisiraheli batangaga igerero ry'abaririmbyi n'abakumirizi uko ryategekwaga iminsi yose. Nuko batambaga ibyo kweza Abalewi, n'Abalewi nabo batambaga ibyo kweza bene Aroni. Bumva amategeko bakitandukanya n'abapagani. Icyo ni igice cya 13. Uwo munsi basomera abantu mu gitabo cya Mose, basanga handitswemo yuko nta Mwamoni cyangwa Umumowabu uzajya mu iteraniro ry'Imana iteka ryose, kuko batasanganije Abisiraheli imitsima n'amazi, ahubwo bakabaguririra kuri Balamu ngo abavume. Ariko Imana yacu ihindura umuvumo kuba umugisha. Nuko bumvise amategeko baherako barobanura mu Bisiraheli ikivange cy'abanyamahanga cyose. Nehemiya yirukana Tobiya mu nzu y'Imana. Ariko ibyo bitaraba, Eliyashibu umutambyi washyiriweho gutegeka ibyumba byo mu nzu y'Imana yacu, ubwo yari yuzuye na Tobiya, yari yaramutunganirije icyumba kinini aho kera babikaga amaturo y'amafu n'icyome n'ibikoreshwa n'ibice bya 1/10 by'imyaka y'impeke na vino y'amavuta,
ibyagererwaga abalewi n'abaririmbyi n'abakumirizi ku bw'itegeko, hamwe n'amaturo azunguzwa aturirwa abatambyi. Ariko muri iyo minsi yose sinari ndi i Yerusalemu, kuko mu mwaka wa 32 wo ku ngoma y'umwami w'i Babuloni Aritazeruzi nari narasanze umwami, maze hashize iminsi nsaba umwami yuko ansezerera. Ndi i Yerusalemu menya icyaha Eliyashibu yakoze, kuko yatunganirije Tobiya icyumba mu bikari by'inzu y'Imana. Birambabaza cyane. Cyo cyatumye ibintu bya Tobiya byose mbisahura mu nzu nkabijugunya hanze. Mperako ntegeka yuko beza ibyumba, maze nsubizamo ibintu by'inzu y'Imana n'amaturo y'amafu n'icyome. Kandi menya yuko abalewi ntabwo bahawe amagerero yabo, bituma abalewi n'abaririmbyi bakoraga imirimo bahunga, umuntu wese ajya imusozi mu gikingi cy'iwabo. Nuko ntunganya abatware nti, niki cyatumye inzu y'Imana irekwa? Mperako nteranya abalewi basubiza ahabo, maze abayuda bose bazana 1/10 cy'imyaka y'impeke na vino n'amavuta, babishyira mu bubiko. Kirabarinzi ku bubiko, ari bo aba Sheremiya umutambyi na Sadoki umwanditsi na Pedaya wo mu balewi, bakurikirwa na Hanani mwene Zakuri mwene Mataniya, kuko batekerezwaga ko ari abizerwa. Umurimo wabo wari uwo kugaburira bene wabo. Mana yanjye, ujye unyibuka ku bw'ibyo, kandi ntuzahanagure imirimo yanjye myiza nkoreye inzu y'Imana yanjye n'ibihe bifatwa muri yo, abantu basuzuguza isabato. Muri iyo minsi mbona i Buyuda abantu bengera mu mivure ku isabato, n'abandi bazana imiba bakayikoreza indogobe zabo. Mbona na vino n'inzabibu n'imbuto z'imitini n'imitwaro y'uburyo bwose bazanaga muri Yerusalemu ku isabato. Nabaye umugabo wo kubashinja ku munsi baguriyeho ibyo kurya. Kandi hariho abagabo b'i Tiro bazanaga amafi n'ibintu by'uburyo bwose bakagura n'abayuda ku isabato muri Yerusalemu. Nuko ntonganya imfura zo mu bayuda ndababaza nti, ni iki cyabateye gukora icyaha gisa gityo mugasuzuguza umunsi w'isabato? Ese ba sogokuruza banyu si uko babigenje, bigatuma Imana yacu ituzanaho ibi byago no kuri uyu murwa? None namwe mugiye kongerera Abisiraheli uburakari muzira gusuzugura isabato? Nuko ku munsi ubanziriza isabato bugorobye, ntegeka yuko inzugi z'amarembo y'i Yerusalemu zikingwa, kandi ko zidakingurwa kugeza aho isabato ishirira. Maze nshyira bamwe mu bagaragu banjye ku marembo, kugira ngo hatagira umutwaro wose winjira ku munsi w'isabato. Maze abatunzi n'abagura ibintu by'uburyo bwose barara inyuma y'i Yerusalemu 1 cyangwa 2. Mbabonye ndabahamya ndababaza nti, ni iki gituma murara inyuma y'inkike? Nimwongera nzabafata. Maze uhereye uwo munsi ntibongera kugaruka ku isabato. Erako ntegeka abalewi ngo biyeze babone kuza kurinda amarembo beza umunsi w'isabato. Mana yanjye, ibi nabyo ubinyibukire, umbabarire uko imbabazi zawe nyinshi zingana. Gushyingirana n'ayandi mahanga bihanwa. Kandi muri iyo minsi mbona abayuda bashatse abagore b'abanyashidodikazi n'abamonikazi n'abamowabukazi, kandi abana babo bavugaga ururimi rwabo baruvanga n'urw'abanyashidodi, ntibabashe kuvuga uruyuda, ahubwo bakavuga ururimi rw'ishyanga ribonetse ryose. Maze ndabatonganya ndabavuma, ndetse bamwe muri bo ndabakubita mbapfura umusatsi, mbarahiza Imana nti, ntimugashyingirane nabo, kandi namwe ntimukabarongoremo. Mbese Salomo umwami w'Abisiraheli ntiyacumuraga muri bene ibyo? Nubwo mu mahanga yose nta mwami wahwanye nawe, agakundwa n'Imana ye ikamwimika ingoma y'Abisiraheli bose. Ariko nawe abagore b'abanyamahangakazi baramucumuje. None namwe tubemerere se mukora iki cyaha gikomeye ngo mucumure ku Mana yacu, murongore abakobwa b'abanyamahanga? Nicyo cyatumye nirukana imbere yanjye umwe muri bene Yoyada mwene Eliyashibu umutambyi mukuru, wari muramu
wa Senibarati Umuhoroni. Mana yanjye ujye ubibuka, kuko bahumanije ubutambyi n'isezerano ry'abatambyi n'iry'Abalewi. Uko niko nabatunganije, mbakuramo abanyamahanga bose, ntegeka ibihe by'abatambyi n'iby'Abalewi ngo umuntu wese ajye mu murimo we. Ntegeka n'iby'amaturo y'inkwi mu bihe bitegetswe n'iby'umuganura. Mana yanjye ujye unyibuka ubinshimire. Imana ibahe umugisha. Dushoje igitabo cya Nehemiya, tuzakomeza ejo n'igitabo cya Esiteri. Mugire wikendi.